Ese, nawe wizera ko isi yaba igiye kurimbuka? Oya, nari mbizi. None si uri mu majyi ubigenza gute? Asante. Munguna sema asante. Impamvu ntangiriye ku iyo ndirimbo, Imana irakoze cyane kuma amanota atatu nari nyakeneye, ubu mfite amanota atandatu mu mikino ibiri. Gusenga. Aha rero niho hahita haza uwitwa Goliyati. Inkuru ze benshi bazumvishe ubugera kenshi, yewe na Musenga gake hafi ya nta kazi byirije ya. Gusa ni bake bacukumbuye ngo bamenye ibye. Goliyati yari icyago, umugabo bibiri ivuga ko yari yarabaye indwanyi ihiga izindi mu gace k'agati, umujyi wari hagati y'Abafilisitiya na Isiraheli. Abafilisitiya bo bazwi nk'ubwoko bwahanganye bitavugwa n'ubwoko bw'Imana, gusa ngo bari abantu baje hambere bamenyekanye nk'abagabo bo mu nyanja. Barwanya na Misiri bakahigiye kubugira kenshi, niko kwiturira mu burasirazuba bwo hagati mbere y'uko Isiraheli turuka ikaza guturana nabo batayitumiye. Amateka avuga ko ubwoko bw'Abafilisitiya bwatsembwe bugashirira ku icumu n'umuheto by'indwanyi z'Abanyasiri hamwe na Babiloni ubwo yasenyaga kano gace, gusa ngo izina ubwaryo niryo ryaje kuvamo irya Palestina yobo. Nta gitunguranye ko nawe yaje gushwana n'Abayahudi ndetse na magenga ya. Reka twigarukire ku ndwanyi yabo Goliyati. Umugabo wareshyaga na metero eshatu bitatungurana kuko yari umwe muri ya maje ya kera. Abantu bari bisore bakomotse ku bamarayika babengutswa bari bo mu isi, maze bagata ijuru n'amababa bakaza kubarongora bakabyarana abana batari basanzwe babaga bameze nk'ibikoko. Goliyati nawe yabarizwaga muri icyo cyiciro. Uyu Mufilisitiya ngo yari yabanje gukanga Abayisiraheli sinakubwira. Uretse ko yareshyaga, yari anambaye imyenda n'ibikoresho bipima ibiro 300, harimo ingofero yonyine yapimaga ibiro 30 n'umupira urinda gatoza wapimaga ibiro 150. Gusa we n'andi maje atatu bene wabo bari bazanye ngo ntabwo byaboje gutsindwa n'Abayisiraheli bari barangajwe imbere n'umushumba Dawidi. Ikindi cya mbere kucaye atubwiye, urabona bari barebare, twatiraga amasantire yo ijuru bakayagarura hasi bakayagarura, rero byasabaga yuko ducisha imipira mu mpande ba Jiriberi na Muzungu tugakora nyine twagira ayo mahirwe tukakora overlap byadukunda tukayitera yaba nziza yaba mbi bakayigarura, ariko nshimi Imana yuko tubikoze rimwe tugatera santire igitego kikajyamo, ariko ni ikipe yari yatuguye yose yakiniraga inyuma, rero urumva ko kubona igitego byari bigoye. Yego, kwizera gutera kunesha. Isabato nziza rero kuri mwese, gusa twereka duhere ku wanyuma wayo. Aha, nubwo kuri kimwe mu bibuga byemewe na CAF ko byujuje ubuziranenge bwo kwakira amarushanwa mpuzamahanga, hahuriraga amakipe abiri ku munsi wa kabiri wa CECAFA Kagame Cup ikomeje kubera mu mujyi wa Dar muri Tanganyika nako Tanzania. Kureba no makipe mu kibuga wari kwibaza icyo bamwe bakoreye Imana Rurema, ko ku ruhande rumwe yari ikipe y'abasore bigaragara ko bariye koko kandi barebare kurusha batarushwa, mu gihe ku rundi ruhande nako nyiri amaso yerekwa bike, mbega yari nka yamaje n'Abanyayisiraheli. Yari ikipe ya APRFC yaje muri uyu mukino ibizi neza ko igomba kuwutsinda kugira ngo yizere byibura gutera ikirenge kigana muri kimwe cya kabiri, nyuma y'uko umukino wabanjirije wayo wari umaze kuyikura ku mwanya wa mbere mu itsinda C. Aha ni nyuma y'aho Vili Tsindesing da Black Stars ibitego bibiri kuri kimwe. Umutoza Darkonovic yari yahisemo gukinisha ikipe yabanje bo mu mukino wa Singida, gusa ntabwo byahise bimuhira kuko ikipe ya El Merriek Bentiu FC bahoraga nayo yari yahisemo gusasa matera ikiryamira imbere y'izamu ryayo. Gahunda uyu munsi yari ugutuma mu gihe bari kudusatira tubabuza kugera mu rubuga rw'amahina rwacu cyangwa ngo dukore amakosa hafi y'urubuga rw'amahina rwacu cyangwa za koroneri, bityo tukabagumisha kure y'izamu ryacu. Naho gahunda yacu yo gusatira kwari ukubashyiraho igitutu gishoboka. Twari tubizi ko bakinisha ba myugariro batanu. Gahunda kwari ugukoresha impande cyane ku buryo buri myugariro yisanga ahanganye n'abakinnyi babiri. Mu gice cya mbere uruhande rwacu rw'iburyo rwabikoze neza, ariko urw'ibumoso ntibyakunda. Gusa mu gice cya kabiri byahindutse, abacu b'ibumoso bakoze ariko ab'iburyo bose bahise babura. Ndabyumva, ni umwana muto aracyakeneye igihe ngo abone uburyo bwo gukina iminota 90 yose. Ndabizi ko ari kuzamura urwego cyane.
gusa byari bihagije ngo dukore ibyo twakoze muri uyu mukino. Right side, but it was enough for us second half left side to work like they did this match. Nyuma konganya basako basa mu gice cya mbere, ikipe y'ingabo z'igihugu yaje yahinduye imikinire bigaragara, niko gusatira baciye impande zose. Corners zicicikana umusubirizo. Marie Kitimura ruhira ubusa, imibare itangira kugorana. Umutoza atari komfite umuti. Uyu munyaseribe yaje gukora impinduka, azanamo rutahizamu kiri muto Mamadosi, akuramo Tadeo Ruango ukina hagati. Nyuma y'amasegonda 30 yonyine, umupira wa Claude niyo mugabo warusanze umutwe w'uyu munyamortania, maze nawe atubaga basubutombi. Umunyezamu Juma yahindukiye incondora ze konyeganyega. Urani mubi cyane. Iminota 3 igitegwa kinjiramo baro ya mbere ni igitego cy'umutwe. Wabibonye? Urani mubi cyane. Uriya ni mubi cyane kuko uburyo deplaso maze n'uburyo ubona yatakamo nafatanya na Bauma cyangwa se umwe muri bo azajyana n'ingundagemo nyefite attack iryana. Nyuma yo gutsinda umukino wa gatatu wikurikiranye igitego kimwe ku busa, APR FC ifite akazi gakomeye kuri uyu wa mbere. Dore ko nubwo iyo wetsinda Sena mu 6 igomba gukora ibishoboka byose ntizatakaza umukino waho, ubwo izabihura na Villa Sports Club yigwa mu ntege n'amanota 4, cyane ko ikipe izaba iya mbere yonyine muri buri tsinda ari izaba yize gukomeza mu cyiciro gikurikira. Aho izanahura n'izaba yaba iya mbere mu itsinda C ibarizwamo ibigugu El Hilal ya Fola Ibenge, Gor Mahia yabenze abanyarwanda babiri na Red Arrows ibana na APR muri Royal Village Hotel. Ni Sekafa Kagame Cup kuri Igye Sports. Twagize ingabo z'intare ziyobowe n'intare, none turi intare sabyawe n'intare. Ngabe metema enange barimbukiye rimereke, uretse Kagame na Kabarebe abagabo Imana yishimiraga, ngo ngirira neza babibona batazagira ngo urabeshya, mu gikombe babibona batazagira ngo urabeshya.